Tugiye kuri prime ya Bugesera. Ngo ni ikiri 200. Prime ya Bugesera kugeza ubu ngubu, mfatire calculatrice, Calculator, calculatrice. Tuyateranye. Urumva, fata miliyoni 10. miliyoni 10. 10 millions. Fata miliyoni 10 ugabanye abantu 27, umbwire ngo buri muntu yabona angahe? 370,000. Ngiyo N'amafaranga prime 370. ya Bugesera aho igeze ubu ngubu. 370. N'amafaranga 370. Aho niho prime ya Bugesera Ibihumbi igeze. 400 biburaho 30,000. Iyo ni prime. Izo miliyoni 10 se zavuye? Ntumbaze. Bugesera. Izo ni za ndani, nikuriyemo ndani mu ikipe. Murimo kwensisitemo ngo zavuye he? Gahigi yarabisobanuye. Miliyoni 10. Yaba ati urwego rw'abikorera Z'iyi mu karere match. ka Bugesera rwarahagurutse. PSF. PSF mu karere ka Bugesera. Ruhaguruka ku munsi wa 28 wa shampiyona. Ruhagurukana na njyanama y'akarere. N'intara. N'intara, baravuga ngo tugiye gutegura twese dushyize hamwe iyi mikino itatu Bugesera isigaranye isigaje kugira ngo ntimuzamanuke. Kugira ngo Hanyuma kugira ngo Ibi ngibi birimo gukorwa Hanyuma kuri match ya Rayon bizakorwa no ku zindi. Hanyuma Bugesera nitamanuka, Bugesera isubizwe mu maboko ya Gahigi, bamwihorere, right? Iyo nayo ni indi ngingo. Oya, icyo barwana nacyo ni ukuva mu cyiciro cya mbere. Mbere na mbere babanza basove kimwe. Noneho bakazareba Ariko- uburyo bagomba gukora saison nziza mwabagabo, mwaka utaha. tujye tuganira. Ese bategure saison itaha muri iyi saison? Tujye tuganira. Wa mugani, bategura saison itaha muri iyi saison. Dufite urubanza rukomeye. Kuva kuri journée ya mbere abantu batabaza, journée ya kabiri, journée ya 10, abantu nyamara bamaze ukwezi badahembwa, nyabona mwakwihanganya, nyabona mwashakisha, abantu bagahagurukana n'imizi n'imiganda mu minsi muri journée 3 bagakoresha ingengo y'imari bakoresheje mu mikino 27. Inyungu ni iyi? Inyungu ni ukuguma mu cyiciro cya mbere. Ko batashatse kukigumamo mbere se? Erega niba umureyo aza kukubaza ati: "Izo mbaraga muzikuye, muzibonye kubera Rayon Sport?" Aba rero ntibabyumva. Bakubwira yuko Bati: "Buri gihe muhagurukira Rayon Sport." Ati: "Buri gihe iyo mugiye gukina na Rayon Sport nibwo muhaguruka n'imizi Banababwira ko bazahaguruka no ku zindi match. Bugesera isigaje Bahereye kuri Marine bahaguruka. Ariko rero, bavuga yuko batatangiye aho ubu ngubu. ngaho Bugesera waba uyitsikamiye. Ni ukuvuga ngo Bugesera ikirukana umutoza hari ingingo, ntabwo yamwirukanye kubera ko igiye gukina na Rayon Sport. Zari impinduka iri gukora kugira ngo irebe uburyo ibone umusaruro. yabona umusaruro ikaba mu cyiciro cya mbere. Hagati ya Bugesera Icyo gihe kuva yamwirukana. Hagati ya Bugesera na hari ingingo, Bugesera yirukanye hari ingingo cyangwa hari ingingo yasezeye Bugesera? Ni mutual agreement. Ni mutual agreement, barumvikanye. Ni nk'ibyabaye kuri telefone na APR. Proposal yande? Kuko APR yajyanye, yahamagaye Darko bajya kwicarana, ni APR yayiporopora. Kuri proposal yande hari ingingo yavuye muri Bugesera? Kuri proposal yande, ya Bugesera cyangwa ya hari ingingo? Ya Bugesera. Seriously? Ya Bugesera. I rest my Ariko icyo tuvuga ni kimwe, icyo tuvuga ni kimwe, ntabwo Wijya muri ngo ninde wahamagaye undi. Ntabwo mpamya. Ntabwo tubizi uwahamagaye Asi- undi. simpamya ko- I rest my case. Simpamya ko Bugesera iri gushyiramo imbaraga muri iyi mikino kubera ko ari Rayon Sport. Imbaraga yatangiye kuzishyiramo kuri Marine. Kuko kwizigira nawe uvuze Babona gutyo. amanota None se uwahamagaye Bazishyiramo- uwahamagaye undi kankunganire, uwahamagaye undi katumwihore, ko uwagiye Nta kazi. yatsindwaga, uhari akamaze kubona ane kuri atandatu. Yego. Wari uhari. Uwagiye Umusaruro we nta waranze. kipe itaramutsinze, izi nyinshi zaramutsinze. Yari amaze imyaka 2 atabona intsinzi mu rugo. Atanahatsindira hariya. Imyaka 2. Uwamusimbuye ahatsindira match imwe, arasohoka anganya na Mukura, afite ane kuri atandatu. Yanatsinze indi. Ça c'est normal. Iyo Ça c'est normal gute? Normal kubera ko iyo ikintu bita akamenyero ni kabi. Uwari uhari yari amenyereye, banga kumusapotinga. Umushyashya wari uje yagomba kugira utu exigence ashyiraho, baratwemeye, baramusapotinga. Oya. So what? Bugesera iri habi, iri habi, igomba gutegura match. So, ikintu gihari, ni byiza ko Bugesera itegura match. Ako kantu ko gucalenjinga gusa, ntabwo kubuza miliyoni 10 aho zavuye ngo mbabwire ngo nimuzisubizeyo. Nibategure, ni byiza cyane, kandi koko no gutegura barabikeneye kubera ko aho ikipe ihagaze. Ariko miliyoni 10, prime 370,000, ni byiza. Bugesera abakunzi bayo baze bayibe inyuma, bayishyigikire izi match eshatu, ariko nyuma yaho muzaba Abanyabugesera mwibwize ukuri, muhagarare, mwicare nk'abagabo, muganire, mubwizanye ukuri. Kuki Bugesera imaze imyaka 3? Erega mwebwe turimo turagenda tureba uyu munsi, ariko it's. It's been 3 years. Bugesera y'umwaka ushize yarinze kwitsindira Etoile de l'Est ku munsi wa nyuma igiye kumanuka, iguma mu cyiciro cya mbere. Kuki nyine igomba kuzajya bibaho ari imbabura ubukeye? Bagomba Aho gukosora. ngaho niho Aho rero naho nquestioninga, naho mbabwira ngo Imana ibafashe musavinge season yanyu, mugume mu cyiciro cya mbere, ariko umwaka utaha Ubutaha bazigire muri ibi ngibi. Bazigira kuri ibi. Hanyuma dusoza kuri iki kintu cyo gutegura, Bugesera yavuze ko nta muntu n'uyu n'umwe wemerewe kongera gukoresha ikibuga cyabo kugeza umukino ubaye. N'abasaza baza kuhakorera imyitozo nimugoroba Ya nimugoroba. barababonye nimugoroba ntibakoze. Harya Rayon Sport ntabwo yemewe Bavuze kuyitoreza. Bavuze bati Rayon Sport izakorera imyitozo kuwa gatanu. Kuwa gatanu. Ibyo byo Rayon Sport Ejo. bamaze kubishimangira. Ejo. Ejo byemerewe n'amategeko nk'ikipe izasura nyine. Izasura. Mbere y'amasaha 24 ko umukino uba igomba kuhakorera imyitozo. Ariko Bugesera ngo ntago rwose icyo kintu nacyo ngo icyiteguye, ngo ntabwo ibishaka. Gutanga ikibuga. Ah, igomba kugitanga. Urumva? Ariko nta Ntabwo ishaka kugihara Rayon. Sinzi ko rero izapfa kukibona byoroshye. Ibyo nta burenganzira. Ariko Urumva? sinzi icyo amategeko avuga, ariko simpamya ko Rayon Sport yemererwa n'amategeko gukorera ku kibuga cya Bugesera. Ah, ibyo ngibyo. 100. Kuko Tuze kubaza neza. mwibuke case ya Yanga na Simba. 120. Muri shampiyona. Muri shampiyona bavuga ngo ntabwo ari itegeko. 120. Umuntu yakwinjira neza, yabaza mu mategeko akumva. 120. Kuko dusanzwe tubibona mu mikino mpuzamahanga. Ngenda byemeza. Ahantu ngo byemewe ni muri ibi ngibi bya CAF na FIFA. Imikino mpuzamahanga. Ariko imikino iri local mu No, no, gihugu no, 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 no. ngo ntabwo ikipe yakiguha. Hashobora kubaho arrangement, ikipe ikakiguha Ariko ngo si cyangwa se itegeko bakora hafi. yakiguha. Ni itegeko. Ariko simpamya ko ari Ni itegeko, tuze itegeko. kubaza neza. Ni Uzi itegeko. ikintu cyaka buriya rero, buriya ni uko buriya amakuru nakuye Bugesera ejo itegeko. bundi, buriya muri ya mikino y'igikombe cy'amahoro, ni ibivugwa, ni ibyavuzwe n'abantu bamwe na bamwe bo muri Bugesera, bavuga yuko ngo bashobora kuba hari abantu bitwikiriye ijoro mu gicuku kinihira ngo baje gushyira ibintu muri stade ya Bugesera. Rwose ngo hari n'amwe mu mashusho ushobora no kuba yaranafashwe, ngo abantu ngo batangiye gucukura ikibuga bariho batabamo ibintu by'amajanja y'inkoko n'amapusi, urumva? Ibintu by'ubukonikoni. Urumva ibyo bintu muri Bugesera byaravuzwe rwose kuri zimwe muri ziriya match bakinaga z'igikombe cy'amahoro. Ubu rero Bugesera yakaniye cyane bitarabaho, n'abo basaza navugaga ntibemerewe kuhakorera imyitozo, nubwo rero ivuga ko kuwa gatanu ngo izahakorera. Ubwo reka dutegereze turebe. Ubwo rero muri ba bantu bandi biyongeremo mu gutegura match nabo nababwiraga, ngo ni Perezida Tadeyo, nawe rwose ku mugaragaro. Ninde? Ngo nawe yavuze yuko nawe ajemo. Ninde? Perezida Tadeyo. Tadeyo. Nawe yavuze ko yiyongereyemo kugira Yishyiriyemo akaboko ke. Yavuze ko yiyongereyemo kugira ngo afashe bariya. Perezida Tadeyo agomba kuba ari ahantu hose, agomba guhoramo. Batari n'abakinnyi babi mu buryo bw'imikinire. Icya kabiri ni uburyo Bugesera yakoresheje itegura match budasanzwe bwo kujya muri local iminsi 4, prime bemerewe itagira ingano. Turagara ko mu isaha ya kabiri. Icyo Izi hoteli hoteli Prime ya baryamyemo. Bugesera iri hejuru y'300,000. Ngaho urumva njye narenze 200 kugeza ejo. Hoteli Reka baryamyemo. da, wari uzi 200. Ubwo hari komite, urumva hari ubuyobozi bw'akarere, Hari na PSF. hari PSF. urugaga rw'abikorera PSF. Rwa rugaga kabisa. Urumva aho hose ari kugenda bamenaho bamenaho, ubu birarenga 300. Urugaga ngo nirwo rwasaze ruravuga ati ntabwo ari Rayon gusa. Hoteli Imikino baryamyemo ngo ni ubwa mbere musigaranye. bagiyemo iriya hoteli. Iyo hoteli ni nshyashya. Ntabwo basanzwe baryamamo. Uburiza unique. Buriza unique. Urimo urabyumva. Ikintu cya kabiri rero nakubwiraga ni uburyo match Bugesera yayifashe au sérieux. Icya gatatu nicyo Bugesera irimo irarwana nacyo, ni ukuvuga ngo natwe twirengere, si ugutsinda Rayon Sport gusa. Turi habi. Turi na habi, dukeneye kwirengera, natwe twizera ko tuguma mu cyiciro cya mbere. Bugesera yavuze ngo Ibyo ibyo bintu ngibyo rero. ngo munsindire, nta muntu dushaka ko kadusaba ngo dutsindire. Twebwe Ibyo dufite bintu impamvu bitatu. zacu turwanira. Ibyo bintu bitatu biraremereza match. Wanakongera ko Rayon Sport iba iri away burya. Match yo hanze utari Kigali, match Izo ni ziragorana facteurs cyane. zireba Bugesera. Facteur ya Rayon Sport ni imwe. Ngo icyo gitutu cyo kuvuga ngo ese twayatakaza, uko kwishidikanyaho biratuma match iremera cyane. Niyo mpamvu umukunzi witwa ngo ni uwa Rayon Sport uzaba utari ku kibuga i Bugesera Umurindi wonyine ngo aze gushyigikira ikipe wa Rayon Sport uri mu ntwaro zizafasha ntazabe Rayon muri ba bandi bajya. Kujya bajya ku maradiyo basakuza bati: "Iyi kipe iratunaniye, abasaza bagende," ati: "Baza n'undi muperezida," ati: "Abakinnyi ntibashoboye." Abo bantu kugira ngo wiheshe uburenganzira bwo kuba uri umureba wa nyawo, ni uko ugomba kwiherekeza muri iyi mikino itatu. Abareba muri Turaje tugaruke Turaje ku cyemezo kuri cya Rwanda prime. Premier League cyo kuzana imikino yose itatu ikazajya isaha ibera imwe. isaha imwe. Tujye no muri APR. Tujye no muri APR Tujye no muri Football Club. APR. Twarayisuye ku munsi w'ejo. Ubwo kuri iyo match ya Rayon, hari umwe mu bayobozi bandi wiyongeremo mu gutegura match ya Bugesera, byakomeye. Uramutubwira mu kanya. Ikibuga Bugesera iragifunze, nta Yampaye muntu inka wemerewe kugikandagiramo. Yampaye Hari inka abashinzwe rero. umutekano, ushobora kuba badepurenze n'abakomando. Turagarutse mu Nisingizwe kanya Alain gato. Jean Baptiste, fata ijambo ubundi utubwire ageze kuri Ndori iyi Ndori ngo saha. yabwiwe iki kuri match bagiye bari gutegura?